kutanya kugenza ibyaha yaya ni ikibazo gikomeye cyane hagataho rero Nyarugunga ubundi abaturage babyarana bana basa barya ni muhima na mweru nyine ibintu nk'ibyo byose urabizi mu binyarwanda baravuga ngo indi byara mweru na muhima ariko nange kubigeranya na Kanombe Kanombe nawo hajya gahubudisha ariko ugitifo banza ngo baramukimbije karamukuremenye oya Kanombe Nyarugunga yegeranye na Kanombe nicyo nchatse kuvuga ko byegeranye ayo manyanga zaruswa nibindi biri Nyarugunga ntabwo byantungura dore impamvu Nyarugunga bitantungura ntabwo uzi ko harimo umwe mu bayobozi wakoraga ku murenge niba arashinzwe iki ufunzwe azira ruswa ibihumbi 200 ntabyo uzi Nyarugunga rero Nyarugunga use tuvuge ngimaze kumungwa na simbizi gusa bibaye byiza na wenda reka bibiba no kunyaga si munsi kibuga cy'indege exact si hariya hafi ya 12 rwose uvuga ati ndenge Nyarugunga Nyarugunga tuzahimbira indirimbo ni mugerageze kwirinda icyorezo ni kimwe kureka kubabwiriza ni ikindi ariko nanone ahantu haba tekereza ufasha umuturage ufungiranye ibicuruzwa bye icyumweru kirashize agize igihombo kirenze 1500 warangiza niba arisha amabwiriza bamwe bari tubona iminsi bafunga ibiri ngahe n'amande bacibwa bakacibwa hari ibyo itegeko riteganya ariko nanone kuvuga ngo uri ofishe ruswa ari iki yari kuvuga ngo ukurira amande cyangwa utanga amande none utanga akantu uzajya ukomeza ukore widegembya ukora mu bundi rwego rw'ubugenzacyaha rushobora kugira ibyo rugenza rukagira ibyo rukuramo hariya umugani wa bavandimwe ati mu nda y'isi birakubi cyane so ngaya gukora tukiri ku bijyanye no kwirinda ndetse no kubahiriza amabwiriza y'icyorezo cya COVID-19 abaturage bakura ibicuruzwa hanze byinjire hano imbere mu gihugu bakaruhukira Rwamagana bo bararayo kwari Rwamagana ni mu burasirazuba bwo mu burasirazuba bw'u Rwanda ariko baba babizanye n'iki ni ibikamyo cyangwa ni abacuruzi basa amakamyo byavuye hanze ya rukurura eh babyita rukurura none utekereza umushoferi rika tubaza turebe inkuru twakoreye na mugenzi wacu Yusufu ubona bagenda nitugaruka turaza turebera hamwe kubijyanye n'ubweguzwe bwa ba guverineri ntuje kure amakuru yo turacyaho gufitiye menshi Inbitan TV udukurikirana no kuri Canal Plus kuri 1388 Stindi Ndayirovalence papi na Celestin nawe irusha amaboko yes mu kanya gatugo turetse tugaruka iyo telefone mubonaho niyo muza gukomeza gutanga ibitekerezo no guhamagara gusa ntiwohereza message ubwo mu kanya gato turagaruka Trezor reka dukomeza tumushimire cyane n'umutaramo ku buhanga bw'ibyuma n'uha tubereye aba yakoze akazi kenshi kandi kandi abantu barimo kumbwira ngo amajwi ntago ameze neza ariko muraza nabwo kumbwira nimba birimo biragenda neza muhire byitwaye mu kigabo muhire mutare yamwe mu gusuhuza tekinike ariko arakora cyane muhire mutare yari amwe n'abandi bagutare bose barimo ba yamwe mu gusuhuza ngarambe ngarambe ba mutare barimo kuvuga ko barimo gusubizwayo bakangirwa gupimwa ko harimo ikintu cy'ikimenyane ikene wabo I never no ngarambe niba hari izina ryavuzwe muri kino gihe iki gihe cya COVID-19 ijambo rya mbere ryavuzwe ni coronavirus havuzwe agapfukamunwa n'izindi ngamba ariko hirengagizwa cashless ubundi mu bundi mu bantu bashyizwe mu majwi ijambo ngarambe riravugwa kweri kweri ngarambe ngarambe ngo babuze ibiryo ngarambe ngarambe ngo bashonje ngo bashonje ngarambe ngarambe ngo ba cooperative ngo bafashe inguzanyo ntabyo bazi ngarambe ngarambe ngo bazongera kutera imbere ngarambe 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 yabaye ngarambe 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 ariko bwa mu kiganiro cya mu gitondo ntabwo bamwakira ngaha akatubwira ukuntu batangiranye izi ngamba ndashaka ejo nzaba hari kuyobora niba ari icyiciro cy'abantu bagoye niba ari wowe ugoye reka aho nifatanye nigira mu hagati none nkavuga ngo ni nk'umuntu ukubwira ati ubungubu kugira ngo umpe inzego ubwo turaza kureba abantu bari basigaye batinya kuba bamiye bati none se kumva ugenda arahari abantu bazatinya kuba bagavana reka turabizaho nyuma turabizaho nyuma kwa Yusufu turaje mu kanya binadamu kidogo afya iendelee abantu bapakurwa hano muri Rwamagana rwose ni ikibazo kuba batatugeneraho kurara tumaze iminsi ine mu nzira tuzi na ariko naho twagereye n'ahantu ntabwo twafashwe neza nk'abanyarwanda ahubwo
twafashwe nkaho turi abanyamahanga kandi turi abanyarwanda twagakwiye kugera mu Rwanda rwacu tukaruhuka twumva ko tugeze ahantu tugomba kwisanzura ariko nta bwisanzure twagize na majwe bamwe mu bashoferi batwara amakamyo yambukiranya imipaka atwara gazi na lisansi bapakurura mu karere ka Rwamagana abashoferi ngo amaze iminsi ne barara hanze aho bari gupakurura ibicuruzwa bazanye muri amwe mu mastasiyo ya lisansi aba muri aka karere aba bashoferi bavuga ibi barimo abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga aho bavuga ko baburwiye kugira aho bacumbika usibye ngo kurara mu modoka zabo cyangwa ngo kurara mu mahema ari imbere y'imodoka zabo ibintu bavuga ko bitandukanye n'iby'abandi bashoferi b'amakamyo bapakurira ahandi mu tundi turere muri Rwamagana twasanze byarahindutse batubwira ko tugomba kurara mu modoka ibyo kurya nabyumva ni ikibazo suko wenda dushobora kuba tubuze aho ubushobozi bwo kuba twakishyura aho turara cyangwa se no kuba twakigura ibyo byose dukeneye ibyo byose twarabisabye babitwangira tubabwira ati rero mudufashe murebe ko mwadusubiza aho twabaga cyangwa se mutureke dukodesha inzu natwe tuyibemo bariho mudukore ubwo burinzi ibyo nabyo byaranze ubu rero kuba twaba mu modoka rwose ntago ari ibintu turavunika cyane ntago turuhuka nk'umushoferi w'ikamyo kuba yazana stress zo mu muhanda n'icyo akongera karaba mu modoka akongera agasubira mu muhanda nanone ni kibazo punguzie magumu kidogo kwenye hali ile ya kupata mahitaji kama chakula kama maji kama sehemu ya kulala kwenye magari haya tumeumia kose niyo dufashe kubona imibereho kuko nk'ubu tumaze iminsi 14 turara mu modoka nk'ubu ndababara imbavu niba dufashe rwose kuko abapolisi baradufasha bakaduherekeza neza ariko n'ubu niba dufashe rwose aho tugeze tubona imibereho najua serikali wanatekeleza majukumu yao ni sawa kabisa wako sawa sawa lakini na sisi kidogo atuangalie maisha kwa sababu na sisi ni binadamu kidogo afya iendelee bari bavuze ko tuzajya tujyana nkatwe dupakira amapetroli cyangwa amagaze n'amaesanse ko tuzajya tujyana imizigo banyira mu modoka bakadukodeshereza ahantu no kurya byose birimo ariko ngo muri Rwamagana ntago babiteguye ariko ahandi hose birahari uretse ahangaha gusa twaranababwiye ngo batujyana aho abo bandi babateganyirije baratubwira ngo ntago ari mu karere kabo ngo bazaba babyigaho aho kurara ntaho bari kutubwira ngo turare mu modoka turarinzwe kugira ngo ubone icyo kurya koga ibintu byose nta liberty tubifiteho twashatse kumenya niba iki kibazo ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana bukizi maze Umutoni Jean umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage akaba n'umusigire ushinzwe iterambere ry'ubukungu adusubiza muri aya magambo icyo nakubwira ni uko abo bantu baba banapaka bo ku rusumo bagakomeza kuza bagasohoka ari uko ibisubizo byabo biboneka icyo twaba icyo ngiye mbona twabafasha ni uko nibura bajya bahabwa ibisubizo byabo byabonetse kugira ngo baze nta rwikekwe icyo kintu cy'abantu bakora naho ubundi kuvuga ngo turabafasha gusohoka bajye kwikodeshereza bagira gute byaba bigoranye rwose twabyigaho muri rusange tukarora icyafasha ubu ngubu ntabwo ariko ntabwo wapfa kubwira abantu ngo hari aho akarere kaba karateganirije se abantu nk'abo bapakurura imizigo yabo muri Rwamagana baba mu rwego rwo kutagira abo bahura nabo byibura bakazishyura aho baraye n'ibyo bakoresheje mu bibatunga ubwo turaza kubyiga muri timu yaba n'iy'abaganga ndetse n'abo ku rusumo baba barekuye twumve icyo twabafasha kuko ntabwo tuzi ko bamerewe nabi gusa kuba ibi biri kuba kuri aba bashoferi birasanga ingamba za minisiteri y'ubuzima zo gukumira icyorezo cya covid-19 kugeza ubu ngo abandura biganjemo abatwara amakamyo yambukiranya imipaka ikindi kandi ngo ubusanzwe abatwara amakamyo ya za gazi na lisansi ngo bari barasabwe ko bazajya bagera aho bapakururira bagashakirwa amacumbi bityo ngo kampani zibakoresha zikazabishyura ibisabwa byose aba bo bakaba bashimangira ko ibyo basabwa bitabuze ahubwo ko babuze ubutanga uburenganzira bw'aho bakwiye kuba bacumbikirwa bakanahasanga ibibatunga mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya covid-19 Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Rwamagana Yusufu ubona bagenda reka mushimire cyane Yusufu ubona bagenda ubundi arangije abatunga mikoro bamubwira ikibazo bafite Yusufu yabonye bagenda baraparika bamaze guparika nawe afata mikoro aragenda ati muraramute ariko barangije basanga uwagombaga kubishyura nta kintu yakoze ariko uwagombaga kubafasha nta kintu na kimwe hari ikintu kimwe nibaza noneho dusanzwe turi aba mbere mu kwakira abatugana nk'abanyarwanda none turimo no gufata abanyarwanda twebwe bene natwe ndetse n'abanyamahanga bakarazwa rwa ntambi ese uyu muturage uraye hanze gutya avuye hanze yego yapimwe ariko se muzarahura n'abangahe aho ngaho ku yihe mpamvu ki
buyobozi ni kagaho kari kundi gahandurika ariko hari reka vice mayor affaires social cyangwa umuyobozi wa kandi ntago twari tubizi ntago twari tubizi ariko ibyo ni ibiki izo mvugo za gipolitisiye bimeze nka za message ziri baringa umunamagara ngo amne the meeting wait so what biki ntazi ngo ntago twari tubizi n'ese umunyamakuru n'uzabamenye ibyo ngibyo ubwo ngese bavuye aho ngaho abo bashoferi bahageze ariko vice mayor agenda mwimbira uramwangira iki niba umuntu atarazi ikintu ugira ngo akibyare avuge ngo yarabize atarabize ari nawe mbwira iyo no stress avuye Tanzania nangwa n'ahandi mu kazi vice mayor yitwa Jeanne oya ndirimo kubaza aba ubwo ni umugore w'umushoferi mvuze ari hariya mu Nyamirambo ari nini ari ari ntago uzaze tugendure ko nagutekera ipira ubumeze ute urumva ari ne ntago imvune umushoferi abafite ntuzize no stress ndabeshye iyo abashoferi noneho uraye rwantambi ejo uzakenera kongera kwa tiyo modoka ugende umaze icyumweru urara hanze ugasanga n'impanuka ziziyongera ariko baba basinziye basinzira wasinzira ute baba bariye nabwo ni ikibazo barakubwira ati aho icyo kurya ntacyo ariko ntabwo bemerewe kujya bafashijwe cyangwa bakoroherezwa bakemererwa ibisabwa byabananira byabananira ikibazo ni ikihe ikibazo ni ya weakness y'ubuyobozi niba ari ubuyobozi yakorwa iki nimushake ahantu hazwi bagomba kuba abashoferi babona icyo kurya icyo kunywa aho kuryama ubundi fakture muzayihe ababakoresha ibyo bintu barabyemera iyo baruhe n'umuntu witwa Sam bakubiye ngo zero wowe ibintu byose mubwiye ko ari zero sarongo oya witwa Sam eh uvuga ngo yitukuye ngo zero kuko uravuze ngo hakorwa icyo abayobozi bafite intege nke abafite intege nke ntabwo uziko arimo bavaho mu kanya tubagira none wowe ngo yagombye kugira ngo bica kuca tayita mvaho nashaka kugira ngo bagombye kumwira ku muryango dore inzira abafite amaraso make yo kuza bagashyira ibintu ku murongo barahari abazi icyo bakora barahari urumva ko bonye zero mu kiganiro nshaka ko bonye zero kabisa ariko nanone si bonye zero kubera ko aba bayobozi nibikemure bikubita agashyi bumve ko ruriya abandi rutabibagiwe muri make ubikora n'inkarano zacu ushaka kuba ko abaho nibyo bitaga ngo ni repechage watsindwa ukongera nyine ugasubiramo ukagerageza deliberation muri make bagerageze ni repechage kabisa bagerageze basubiremo barebe ko noneho bita ku bibazo byabo ariko ikintu cya mbere nk'umuyobozi burya ugomba kurazwa ishinga n'umuturage uribirira reka dushinzwe imibereho bamwe mu bayobozi aho kugira ngo barazwe ishinga n'ikibazo cy'umuturage uraza kwibona ku baturage bakoreshejwe bamaze amezi ane badahembwa urasanga umuyobozi we ikimuraje ishinga bamwe na bamwe ari ukwagura udushumi twa sentire y'imyenda bambaye ibibazo bikomeye cyane ngo rya terambere tuvuga hari igihe ibibazo usanga byahiriye mu iterambere ugasanga ntabwo nyine babishe mu karere kuko muri Rwamagana buriya Jeanne ari mu bantu b'abakozi ura wasanga babyamwe byamusa byamucitse atabimenye reka tubigende hari imbuga bahuriraho bakomeza koherezanyaho ubutumwa byagenze gutya ubuse kaharaye hubatwe inzu batayoberwa ahasijijwe ikibanza wasanga naho kahari Rwamagana bura ndabakunda nka nabatinyi bumukanyirijwe iryawe ushobora gusanga ni muri sirikira hano ku rubuga rumwe hantu rwo mu murasirazuba umuntu witwa papi bwana twibasiye niba ari kodinge bakora ibyo bashaka bwana mufuruke Fred reka nkwisabire niwowe iki kibazo mbona ugiye kugikemura kuko iki kibazo kugira ngo ugere mu itangazamakuru aba bashoferi bavuga ko babanje kubibwira bamwe mu bayobozi bagaterera agati mu ryinyo ibintu birababaje cyane Celestin so reka twizere ko hagomba kugira igikorwa kandi inzego zibishinzwe zikaba zibyumva ikigomba kureberwaho icya mbere ni ukwirinda akarengane ni ukurinda ko abantu barenganye ariko se papi bizarangira ryari ibi bintu bizarangira ubwo abayobozi Yesu yagarutse munsi ni iki ni pantekote ibi munsi ni pantekote itwibutse iki ntabwo uri umukatolika ushatse bize gutya ntabwo uri umukatolika iyi ni umunsi mukuru wa pantekote icya kabiri ndi umupantekote urumva ubwo nanjye ushobora gusanga namaze kuzuzwa umwuka wera urabyumva ni nayo mpamvu ureba ko imana ngwino manuka roho w'imana ngwino roho w'ingisha roho w'imana naze ntatugenderere gusa agenderere n'abayobozi bameze nk'aho bahabwa impanuro ntibumva ni nayo mpamvu usanga ibyemezo by'inama y'abaminisitiri bigenda bigira gutya ni gutya hanyuma twihute rero papa ariko ntabwo bari babagaragaza kumva
cyangwa bazize kutumva ni nabo tugezeho abo ni bane anga turimo kuvuga guverineri w'intara y'amajyepfo Emmanuel Gasana tukivuga mu majyepfo hitukubitira amajyaruguru Celeste turebe Jean Mariani Gatabazi icyambere tujye kureberaho kuri bano bayobozi nuko bahagaritswe ku mwanya wabo kuba guverineri hanyuma byabereye umunsi umwe mu izina rya nyakwa Perezida wa Repubulika Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente abishyiraho umukono hanyuma na gitifu bidatinze bidaciye kabiri uw'intara y'amajyepfo we ahita avuga anasimbuzwa ako kanya bivugwa ko hari amakosa bakurikiragaho ariko ngo papi twicare mu koro rutonde abantu barakubwira ati kandi we papi uzijomba agaho hahandi wibuke ko waravuze uti ku mwanya wa nyuma hari ikintu nakubwiye umwanya wa nyuma ariwo hahaye ndi umwanya wa nyuma ni nawe uhaye Emmanuel Gasana uzi ko yari IGP nicyo kintu ngiye kukubwira uretse gato banza ubumubwire uzi ko ari afande ibyo byo kuba afande ndabyumva iki ngiki kiragira ngo n'abayobozi bari mu nzego z'ibanze udushyiraho ni Jean Marie Vianney Gatabazi mutaramo urumva urashaka kugira ngo dore impamvu navugaga guverineri w'intara y'amajyepfo Emmanuel Gasana IGP afande yari IGP yari ni komiseri ariko buriya ni urumva kandi ubwigenzi ba demobo ibyo simbizi buriya yarakiri ifite iranka rya kimwe ariko n'ubusanzwe amapeti ntahanajya urumva yayoboye polisi mu gihe gisaga imyaka icumi none abaye gavana imyaka ibiri iki ni cyo kikwereka ko mu nzego z'ibanze nta kwezi kwa buki kubamo hari ibibazo njyewe namumagaye nkabona telefone yanjye yahamagaye akambwira bati ugizwe umukuru w'umudugudu nara nimutse aho ngaho oya wayobora ibyo uvuga kuki uri kunenga abandi ibyo banenga wagombye dore impamvu mbikubwiye gutyo muzibanze keretse nimba tuzashaka umunsi tukajya tugashaka nka ba bavugi babubiraga cyangwa abapfumu baraguriraga u Rwanda nimba uzi ikintu bita icyuhagiro sarongo uri henga ukubite inzego z'ibanze icyuhagiro sarongo turaza ko turi kumwe saa moya n'igice hano live uraba uri kumwe saa moya n'igice kugera saa mbiri reka nkwitumire turaza kureba niba ari icyuhagiro mbabarira ubanze umuhamagare sarongo aryama asinzire ataza kugaruka bamukoresheje akazi kenshi akongera kuza kugira ikibazo cyo kuba ntabwo ubungubu ngo arimo ariko amaze iminsi mu rugo none naramubonye arangana n'imvubu umudamu we sinzi ibyo yamugaburiye igikoma cyayobotse benshi pe ibi rero ndashaka kukubwira njyewe kwegura cyangwa se kuvanwa mu nshingano kwa ntabwo beguye kuvanwa muri izi nshingano kwa Gatabazi njyewe byarantunguye actually byarantunguye kuko mu bantu nafatagaho icyitegererezo begeraga abaturage bakemuraga ibibazo ku gihe bakurikiranaga batangaga amakuru uwo mwanya wawutondetse bitewe n'uko ari mu bantu dukora urutonde rwacu twavugaga ko yabaye guverineri yagombye kuza imbere ku bantu bakorana n'itangazamakuru cyane washakaga amakuru akaba ari ikiganiro twarimo hano icyo gihe mu bibazo byari igicumbi arangije ati twohereza n'amafoto live nanone y'uburyo yakurikiranye ikibazo nuko cyakemutse nyuma y'imyaka cumi n'ine wa mwana wa muntu wanze kujya kwa muganga arahizana hamwe abayobozi barakingiye ikibaho twamugereranyaga na Mufuruke twibaza hagati ye na Mufuruke wa mbere ninde umwe tuti yabona nka 92 ku ijana undi akabona nka 91 bice 8 wenda akarushaho bice bibiri hanyuma tuti Munyantwari Alphonse nawe yagombye ko ari hafa Munyantwari Alphonse ni umuntu ufite ibanga nawe utamenya yabaye gavana yavuye ku bumeya muri Nyamagabe igihe Nyamagabe yabaga iya mbere ni akarere katazongera kuba ka mbere nizere ko nta muvumo asigavuye ahubwo kugira ngo ujye kuyobora havuye birakugora kuko kugira ngo ushobora kuzana urukweto rushaje ukazana ahantu wagendaga umuntu ushobora kuba ufite bote ifite amenyo iri sawa noneho ukazana iriya bote ikozwe muri Rugabire noneho ugasanga iriya ukarengera hano haranyerera noneho ushobora gusanga no ugahura n'ibyo bibazo ukazana nyine ni urugero mfashe ukazana nka Rugabire hano hari bote ifite amenyo ntabwo uri buhakandagire nujya gukandagira uranyerera nunyerera ntabwo uri bukora icyo ugiye gukora naho none arangije abagavana w'amajyepfo Munyantwari ya ibintu bibasaba sawa arangije abagavana w'uburengerazuba none abandi n'ubu niho akiri none rero ibanga agendana so Gatabazi yabaye mu nteko nshingamategeko umudepite abadepite ava mu nteko nshingamategeko ajya kuba guverineri w'amajyaruguru asimbuye yitwaga Claude yego
Kurode wamazeho ni minsi nibarameza nini mu kwezi. Amezi agera mu 9. 9 yarashyigeye yese. Kurode ndari musabye imana. Uri yabuke ko yaravuye ku mwanya w'ubumeya akare ka musanze kabaye kanyuma agirwa governor. Ariko ni bazo cyagenewe hagati kanyuma. Ariko inzego zibishyizwe zaza zikize zarebye. Ariko nanone bikwereka umusaruro nyine mu mezi 9 ku itivanwa. Icyo gera simbuye Rucagura ifasere oya yari afite bemwe niba mwenya kwigendera nyakwigendera niba rumaze kumusimbura cyane nyakwigendera ariko icyo tuvuga ni iki gatabaza ajya kuyobora hariya mu majyaruguru pe akorana n'inzego ariko burya tuvuga ibiboneka inyuma ntabwo ntubone uvuga ngo kwakirana na papi mu mutima w'imbere hameze gutaho ntuhambaze na bibi niyo yavuga ngo mubaje imitima ntayiringa mu mutima serese mwicaranye buriya mu mutima hameze ati ngo twumva arimo yikarakasa avuga gutya ni serese wenda twihuse ku ruhande rwawe ngenda hera mu majyepfo ariko ahereye mu majyaruguru oya kandi okay mu majyaruguru gatabazi uwo twashyiraga ku mwanya wa mbere gatabazi n'uwo shyiraga ku mwanya nyuma uwa mbere n'uwa nyuma bayajyanye gatabazi ibikorwa zibukirwaho birahari Icyambere ni gukorana neza n'itangazamakuru icyo nicyo nageraho. Icyakabiri ni ukwegera abaturage no kubatega amatwi. Ariko ubwo ibindi byinshi nyuma ntubitubaze. Ntubitubaze. Kuko nyakubahwa Perezida wa Repubulika ubyibuke igihe yavugaga abafande ba Jenerali Nyamvumba n'abandi yararangije umenyakurikijeho arimo ati gatabaza harya amajyaruguru ngo yagize akarima kawe ngo urice ugakiza. Iryo jambo muryibuke ko gatabazi rikarivuze gatabazi bari mu iherero w'abayobozi gatabazi aseze asezerewe mu nchingano cyangwa avanwe muri izi nchingano nyuma y'iminsi mikenya kuwa Perezida wa Repubulika suye intara y'amajyaruguru arebye uduce twibasiwe n'ibiza buriya nshobora ngiyewe ku ruhande rwanjye muri analyse zanjye nshobora gusanga ko nshobora no gusanga yarahamaze nk'iye wenda nk'amasaha runaka cyangwa igihe runaka akabona ibyakagombye kuba byarashyizwe mu buryo bushoboka ntibishyirwe mu buryo ariko niryo jambo banze uryivuge uryibuke niryo jambo yavugiye mu mushyikirano ni umushyikirano n'umwiherero hano umwiherero ni wabivuga urumva yabarije yabwiye Nyamvumba sinzi n'undi yaragiye kuvuga arangize ahita agera kuri gatabazi nubwo yabivuze as a joke aseka yabivuze gacye yikomereza ariko buriya bavuze nyine ariko buriya bavuze kandi icyo yavugiye nk'umukuru w'igihugu tureberaho yego biragaragara ko ashobora kuba ari bitaragendaga ari nabyo nyine amako ibyo barimo wenda bashobora kuba ariko nanone bamaze kubakura mu nshingano nabonye tweet ya gatabazi nuko tubazi gisera nashyigira uburyo umuntu tusaba imbabazi ku munota wa mbere yes ewana ati aho nta kure neza ntabane neza nyakwa Perezida wa Repubulika rwose imbabazi ibiriya nabyo ni ugupfura nta tweet ya Gasana imbabazi mu mutima yasabye umutima kuri message hano simbizi twita tujya mu majyepfo mu majyepfo urashaka kuba kuri cyo kwibukira kuri Governor Emmanuel Gasana icyo nzambwira ko yavuyeho yaragiye gutaha no muhanda w'igiharo ugiye kujyamo kaburimbo oya so kutambo yarabira bikorwa amazi nzo mwitegura sarengeza ngo yaragiye kutaha utarakorwa ariko se nzi yego baga kuza kuri buryo ibikorwa birimo bikorwa ndahamya ko mu majyepfo kubijyanye n'isesengura ku kweguzwa kwa Gasana ku mwanya ntanwe wegushwe bavanwe ku mwanya kubera ibyo bagiye kubazwa kuvanwa ku mwanya wa Gasana kwa Gasana ndakeka Celeste atari ugira isesengura ryinshi abikoraho kubera ko nihari siho wubatse ntabwo wajya kuvuga byinshi ariko ku ruhande rwanjye ariko ndabivuga Gasana azibukirwa ku muturage waje gushaka Perezida wa Repubulika ngo amukemurire ikibazo noneho twanamuhamagara nk'itangazamakuru akatwakiriza inabi iyo nari navuze mu buryo bwe ati ndabwirwa n'iki ko ari umunyamakuru uzabanze uze nkurebe urumva ubu si ubundi we yabwira n'iki ko ari umunyamakuru urimo bivuga njyewe nta bikorwa wenda hari bamwe mu bikorwa wenda badukurikiye muraza kuduhamagara muti tuzamwibukira kuri iki ikibazo ni uko agenda wenyine ngaburiya none se ugiye kugendera kuri icyo uriya muturage yaje aturutse Nyamagabe hanyuma ariko yari yaragejeje ikibazo kuri guverineri yari yaragejeje ikibazo kuri gavana n'inyandiko zihari nta kintu yamufashe ariko wamuganira atari ibyo gitifu umurenge wo kugira ngo agende hagenda ameye ubwo sikusetsa reka abandi asa sha abandi ntibabazwe ibi bije bikurikira turu di Rwanda mu bameya
Nuko yabaye ndayi gifata umwanya munini kandi ashobora kuba yazarwa n'undi nta nwamenye simbizi ariko se niba siho hari none se hari cyacyuze uwayobaye amezi cyane siho hari cyacyuze cy'urwiyahuriro tuza kubona umwanya siho hari izingiro rya bya bibazo bya babaturage bajya kuragira ngo muri ryashyamba bakicwa siho hari ikibazo cy'abaturage barimo gusenyerwa reka tubanze turebe kwanze iyi nkuru twakorewe na mugenzi wacu Samusoni abaturage basenyewe turagaruka twose abatelefone Rika turebe barimo gusenyerwa ntangurane badafukiye bari bwerekeze ibi byose si nibyakozwe akiri gavana gusura ambwira ngo ikintu ari bwibukirweho cyiza kivuga ngo kigiye gusenya ngasebe ariko ari umwemere nuko abyemera utabyemera yego yagiye ahabura abantu baba uko yarabahabuye urumva bagize amikigango n'iki ni ikindi kibazo urabata abantu ko bagira abantu ko bagira ibihamuke abantu bo bajyaga mu nama umva ari umuyobozi ndavuze ubwo yabaye ikorera ku ntara yaba ari meya wabuze si meya wabuze bakagufata ushobora gusanga ari benshi ushobora gusanga ari benshi impamvu uri kubatsinda uragira ngo wowe badashyira mu manegeka inama niba yaberaga ibuye imasayine yego ubwo se ni ngo ni ukubahabura cyangwa ni ukubashyira ku murongo yatsanga imodoka niba ari meya saa mbiri ngo reka njye ngo ku inama ngo ureberwa na gavana kandi mbere wenda yatsaga saa tatu uzi ko saa tatu n'igicumbi ugeze ariko ukavuga uti ataza no kugira akaburo kaza kuba mu ipine kamara iminota itanu bafunga mu nzira ubundi nkaza kubibazwa ukayabangira ingano so ngaya nk'uko reka mbere y'uko dushyiramo iyi nkuru reka mbanze nshimire cyane abo mu iduka rya Evergreen iduka rya Evergreen Style rihereye mu mujyi munsi y'iposta ku muryango hari ubusa nk'umuntu kuri uwo muhanda Evergreen ni iduka rikwambika ukaberwa pe celeste umbere y'imfura wafatira nimero za Evergreen Style ukazibataha kugira ngo ushaka kwambara ugaragare neza cyangwa se ukaba urimo kunyitegereza ukavuga uti papi kuko nakugira ngo nambare nkawe ngaragare neza kugira ngo nambare nka celeste ngaragare neza biransaba iki Evergreen Style mbisubiremo Evergreen Style turi ku munsi wa Pentecote ubundi mwuka wera kumanukire celeste wabwiye nimero ubwo rero nimero ngiye kubabwira mube muzandika nibashaka ko bandika nimero nepo Evergreen witwa nepo ubumviraho nepo uyu ni wishinzwe public relations guzi ikigo n'izinize mu bitaro bikuru bya kaminuza bya Butare yashimbe ugutubwire na dogita ubwite sendeje ugiye wakwemo ni umutara muyobora bira bitaro kabisa uri mu utigiye kuya mitaburiya uze wambaye imyenda yo muri Evergreen Style uvuga uti bite ni bandanjya nunza kwa murundi nkazanye ntange interview meze neza kandi ibikorwa byiza bya Sashibe ubwo kanizi ube wumva uhitwa inyatsi nebe wumva mwandike n'abandi mwese mudukurikiye mwese mudukurikiye bite iduka ntarimwe andika 07 papuji 07 81 19 77 92 92 hano ubwo nimero zerwa n'igiharwe ubundi byo hari ikintu babivuze uhasanga ibintu bita pere urumva pere n'ubundi ibintu nyine ushobora kwambara ukajyanisha ukagira gute yego cyangwa si pere nyine n'iyi byose pere nyine ubundi ntabwo ari pere ni pere nyine niyo mpamvu ibintu bisaba sawa ibintu bisaba sawa kandi izi nimero tuguhaye ushobora kumpamagara ukamubwira uti ita yanjye ngana gutya akakuzanira imyambaro ijyanye no kubyifuza ahubwo ati dore ku wa mbere bambara gutya ku wa kabiri bambara gutya ari ine ndabeshya ku wa gatatu wambara gutya ku wa kane wambara gutya utiriwe ujya kureba muri Google nta handi rero ni muri Evergreen Style munsi yariya y'iposita ryo mu mujyi munsi y'umusigiti kuri gasitasiyo gahari hepfo yaho uhita ubona umuryango ukabahamagara bakakwambika ibintu bikagenda neza so reka twerekeze mu majyepfo n'abaturage barimo kureba yo kwarika nyuma yo kuba barimo gusengerwa badafite iyo bari bwerekeze nta n'ingurane ntumbwire ko ari mu Ruhango yampaye amaguru ni mu Ruhango harahanditse twagiye terezo twagiye n'udufashije kubangamo ibyuma tutabwa terezo bakagira ngo wenda udukurikiye twa terezo rune duhamagaye ariko niba udukurikiye twa terezo rune turagusuhuje niyakaremye Pacifique Kacyiru hari abasuhuzetse okay.
Bamwe mu baturage bo mu karere karongo mu murenge wa Ruhango bafite impungenge zo kwisenyera amazu yabitegetswe n'ubuyobozi bw'akarere kugira ngo bavugurure umujyi wa Ruhango. Nyamara aba baturage bavuga yuko gusenya zina nzu nta ngurane bigeze babaha, dore ko bafite n'ikibazo cy'uko babona naho bazerekeza mu minsi iri imbere kuko zimwe mu nzu zabo babagamo batangiye kuzisenya. Aba ni bamwe mu baturage twaganiriye bategetswe n'ubuyobozi bw'akarere karongo mu kwisenyera aya mazu. Ntabwo twabyakiriye neza. Ibyo gusenya ntabwo twabyakiriye neza. Kuko nta kintu bigeze bagira icyo batubwira, baje batubwira ngo dusenye, ntibatubwira icyo bagiye gukorera ahantu, ahubwo bagiye batubwira ko amazu ashaje ari imbere y'akarere ko tubagomba kuyasenya. Ko nta handi hantu dufite twashobora kujya. Ntabwo byari kudushimisha rero gusenya ntabwo byadushimisha. None gusenya mu gusenya aya mazu hari ingurane bari kubaha cyangwa se bizagenda gute? Nta kintu bari kutubwira ibyerekeye ingurane, nta kintu batubwira, baratubwira gusa ngo dusenye tugende tujye kureba aho tuba. Mufite n'impungenge n'inzu ko muzayivamo? Nayo baratubwira yuko tugomba kuyisenya. Oya, ntabwo zari zishaje cyane ku buryo zagwa abantu hejuru. Kandi natwe twaba tubireba yuko zishaje, ntabwo natwe twakwicara mu mazu ashaje kugira ngo arinde yatugwa. Murifuza iki? Turifuza yuko mwebwe abashoboye kutuvuganira mwatukorera ubuvugizi, mukatubaza aho batwohereza n'impamvu badusenyeye. Icyo kintu turimo kwifuza. Aba baturage bari mu mujyi wa Ruhango bavuga yuko atari ugusenyerwa gusa, dore ko harimo bimwe mu bihingwa bahinze bategetse kurandura, hani n'imyumbati, amasaka ndetse n'insina zagiye zitemwa. Meze guteko wirandura imyaka none se ko bari bantegetse nari kubireka. Baraje barambwira bati rero nuramuka udakuyeho ibi barazana bakarane babyikureho kandi urabahembe mu 20 nakura gahese. Yari isigaje igihe kingana iki? Igihe kingana iki ko nihisare mu bushyimbo. Iyi ngintu rero batemye sejo bunini bari bayikoye mu bushyimbo by'imishingiriro. N'ibigori rero byari birimo nyine byari bitangiye guheka. Wowe wifuzaga? Nifuzaga ko imyaka yanjye bareze, ibyo byose byaje ntabwo nari mbizi. Bakubwiraga se ko bahitemera iki? Ngo barahitema ngo bagire ngo Ruhango yere. Ibi byose ntibabivanemo n'ibi bigori na buriya buteke byose babimareho. Ngo bagire Ruhango? Ikeye. Ikeye. Ruhango ikeye. Urumva nk'abaza neza Ruhango ikeye, mwebwe muzakoresha ibi mushaka guteramo abantu batariho. Inzu ngo nishyire hasi, ngo bashyire hasi. Ese ko mwishyira hasi ndajyashya. Ko nonsembereye hanyuma ndajya hehe. Noneho niba uzi neza ko mushaka kugira ngo mvemwo, noneho ngende ni mume womba, noneho nimara kuhabona musenye sinanga yuko musenye nyine murewe ukuntu Ruhango yacyo. Ibintu byateye mu karere ka Ruhango byari byo biha abantu benshi cyane. Iyo nari ndyamye ndi mu rugo ngiye kumva mudugudu arabyuka ati nimubyuka, ati se habaye iki? Ati mubyuke mujye gutema zirasena zanyu ndetse n'imyumbati. Ati ntago tubishaka, ati muho byakabaye biri mugomba gutera indabo. Turavuga ati se turatera indabyo nituranzira imyaka yakadutunze tuzatungwa n'iki? Ati ibyo ngibyo ntago twebwe bitureba, ati nimubyuke muteme. Ngiye narabwira ngiye ntago nshobora gutema icyakandengeye, mugende muraba kandi cyamura abandi bapagasi baze babyitemera. Twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango batubwira muri aya magambo. Mbereye ku bijyanye n'ibihingwa, harimo abari bafite ibihingwa hano mu mujyi by'insina zita ya nsina ishobora kwera nk'igitoki cy'ibiro 5, 10, 15. Se ubonye insina yakwera igitoki cy'ibiro 80 ntibyagufasha? Ese ubonye igiti cy'imbuto cya voka ukahatera? Ese wahinze ubuhinzi bwa soya ukavomerera cyangwa n'ibindi biti by'imbuto biribwa n'izindi mboga byakuzanira amafaranga menshi kurusha ibi ngibi ukora, ntibyaba byiza? Abaturage rero mu kugenda tuganira nabo twabashije kubyumva, bamwe ndetse baravuga bati ntabwo njyewe ndimbira kwibira, ntibifite hano ndabikuraho kugira ngo ntegure ubutaka hakiri kare gushyiramo ibindi bihingwa byangiza akamaro. Rero turashaka yuko abaturage bacu bava mu bintu bitabafitiye umumaro cyane bakajya mu bafitiye inyungu. Hanyuma ku kijyanye n'inyubako, hari inyubako zitabamo abantu zishaje zenda kugwa. Hanyuma rero tukavuga ngo ese iyi nzu nk'abana bagiye kwa kintu bikabagwira kubona n'umuntu igiye kugwa byagenda gute? Tukaganira na ba nyirazo bakumva koko ntibazibamo
ntibazikeneye aka kanya tukababwira tuti nimba munazikeneye muzisane akavuga ati ubungubu kugira ngo usane inzu nta kimaze ahubwo nahitamo kuyikuraho. BTN TV ndi Mahoro Samson mu karere ka Ruhango. Kaba yego mvuye gukorera permis ariko umwana w'umukobwa aratwemeje pe gute ayiteretse muri parikingi twese turarebana ayinkata ageze muri demarage ho biba gukosaho noneho abatandiki zamini nabo baratangara bati wigisha imodoka madamaze ati iki atoya ati nize neza gusa kumbi ngo ubuhanga bukomora muri action driving school ese na ndahaza abahiga batsinda mu ikubitiro ntibajya bakora kabiri rwose. Action Driving School iri shuri ryigisha amategeko y'umuhanda ku bashaka provisoire rikigisha no gutwara ibinyabiziga rimaze kubaka izina kubera abarimu b'abahanga bakunywanisha n'umuhanda mu gihe gito ukaba umushoferi w'umunyamwuga kandi bitaguhenze. Iri shuri kandi ryigisha indimi z'amahanga zirimo igifaransa, icyongereza, igiswahili n'igishinwa. Waba uri umutangizi, waba ugerageza bidatinze ukaba uzizi neza uzididibuza nka benezo urifuza kujya imahanga tambuka ukarishya ubumenyi maze cya kizamini ni cya TOEFL ukinywe nk'amazi. Action Driving and Language School ni mu mujyi wa Kigali rwagati mu nyubako chic etage ya mbere mu muryango 45 C. Telefone ni 07/8/2462-62-68. Action Driving and Language School nyamurangwa n'ibikorwa. Kansozo mu bitajara mbere gatare. Jara mbere gatare. Gatare nizere kukomeje kugubwa neza cyane. Hari umuntu wansekeje. Umuntu tugiye ngo umpamagara ambaza ati koko Sarongo ari buze muri studio za BTN ntaraza. Sarongo ati ko hari umuntu wambwiye ko ngo akoresha ibimena ngagahinduka uruvu. Birashoboka. Celeste ibintu bimeze bi. Sasa rero. Sarongo yaramaze iminsi nanjye ntamubona. Ubundi twerukanaga cya gihe yavugaga ngo yahanganye n'abapasiteri. Ni izina rya Yesu Imana ushobora byose nifashishije mwene Siraki. Uyu munsi kuri Pentecote. Cyangwa se Pentecoste. Yego. Mwuka wera umanukireho kuva no masaha kugera isaa moya n'igice. Wakira Salomo. Ngo araza kwihindura urufu. Nihindura urufu nabuza n'ubuvunde. Jyewe noneho ikintu ndimo nkora. Yego. Ushobora kwibaza ngo kukizanye umwuka wera n'ubuvunde. Mwuka rero dukoreramo. Yego. Nihindura urufu. Musaza ufite inkono y'itabi buryo iba bikintu bita ubuvundera hari abatabizi kikeretse abavutse ubu ngubu ndaruha ubuvunderi ubwo risara ngo ni uburyo uhita ugara amahana ubwo wenda base bashije ko nisha umuntu nyamureka ntibuze gucikwa n'ikiganiro cyari mugoroba saa moya n'igice kugera saa mbiri n'igice haratuwambaye pe ubwo araza yigize uruvu nanjye ndazana ubuvunderi muze gucikwa ni saa moya n'igice ubwo ni umukabo hari turaza kureba akaga kabaho ngabwo ko ngende cyane ruva na stop imubone mu hango ariko hari niba dushaka kugira mu hango nabwo twadusuje bagate n'abandi n'iki nk'uko tuvuga ngo uvuge ni nabandi hari abandi bantu mwibaze mutugane hano turabafasha ubwo ndahita mbwira uwitwa Rubayita Pend Africa Smart Service nutaza hano bitarenze iki cyumweru ubwo bya bindi ntavuze naho wari kujya n'iki nta uzabimenye ntabwo ndaguye wambaye ikirezi ubwo nakugira ngo nkwereke inzira ibintu byose bishoboka wambaye ikirezi yakagombye kumenya ko kera Celeste ubwo nta bundi buryo inzira ni iyi inzira ni iyi uwitwa umwe uduhamagara cyane nako ujye uduhamagara ubwo ariko mwabibonye abamotari ngo bitwaze twatuntu uwitwa Alexandre ubwo sinzi ikintu urimo ubu wagombye kuba ubu wagombye kuba twahanye amasezerano nari nzi ko wagombye kuba twakweretse Ngarambe ferwa ko Ngarambe ndashaka kugira ngo mumbabarire abayobozi bacu ndamye ko badukurikiye bandikira umuyobozi wa ferwa ko tamu byibura ku munsi w'ejo azaba hano muri studio azi kugira ngo atubwire nimba abamotari ikintu cya kashiresi bagiye kugira nimba yajya magana abiri yagutwara gusa wajya muhereza ukarenzaho nayo abikuza kuko babibonesha nabyo ni ikibazo cyangwa ikibazo gikomeye cyane abandi barakubwira ngo ubuse ngo ngiye ngo nzaba ndi umurobyi ngo hanyuma noneho ngo ujye noneho ukibaza ngo nzaba ndi umurobyi cyangwa nzaba mfite moto kandi ni butange ngo ujye kumbwira ngo
Nibibazo harimo urusobe rw'ibibazo ingarame natwemereraze nk'umutumirwa tugira ibyo tumwibariza ruhango rero papa turakeneye ruhango ikeye none ruhango ikeye idafite aho ibwerekeza umuturage urashaka heza hadafite abatuye babasabye kwisengera abaturage baranangiye kandi wabonye batangiye kuziba imihini yes nagira ngo nkwereke ko bumva neza cyane muratubwiye ubundi ntabwo ari bavuga ngo njya gukuraho urugo umutiza umuhoro wora musabye nk'umuyobozi muturage yumviye ubuyobozi ariko nyuma yo kwavuye urashaka arajya kwangara bundi nihe kwangara ni umugabo witwa tukwagangara ngara yabagaga mu bisi byawe kwa nyagakecuru se yaratoranye sa telefone turabakira ni 0 7 6 3 5 0 3 nakubwiye iduka rya kwambika ni Evergreen Style ryari bundi nuriya mwana nta nkuzi se ehe nimba rubayita nimba Eric nimba rigatsiri ishaka rwose ko ari gatsiri kabisa kanda ari gatsiri ewan yarebye kure kabisa afite icyerekezo icyerekezo umwana muto cyane rwose umu designer ujyanye n'icyerekezo ubundi ugomba kugira ngo witeze imbere kugira ngo ugere aho uva kugana naho werekeza ni ukuba utekereza ufite icyerekezo wakwiyana amaboko mu mufuka ibyo rero bituma udasabiriza ariko papi nituza kubona umwanya ku minota mbona dusigaranye reka twakire abantu kuri telefoni abantu babiri umusaza ushobora kuza kureba ku mashusho gusa Trezor aza kudufasha ku nkuru yakozwe na mugenzi wacu Gaston Irembere y'Inyabihu yari yakozwe na Gaston Irembere yaba musaza wasi ibiti uriya musaza uriya tumvise abantu nyine akuramo ko mu bikaba bakore nta buzima basabiriza bafite amaboko abiri y'ibigango ibituza ngo bakabirata bajya kwambura abantu bajya gukomeretsa abandi bajya kwirirwa kuvuga bambura abandi umusaza ku myaka ya hafi 78 sibwo yaba musaza muramubona uyu nta kindi akora yasibishyitsi akagurisha uriya musaza ziriya ngufu ze ntabwo ajya kuzitegesha abantu ngo bamburire hariya ntabwo ajya kuvuga ngo reka njya gusabiriza ko mfite imyaka 78 se ko mbona ameze nka papa wa kanyombya nasano bafite nyongera yari ahakoreye sha byanze bikunze namaze kubona igisekuru cya kayita nkorejoje rwo urimo uramureba ziriya akazigurisha twa tuvuze umwana muto rero wihaye imirimo wa Evergreen Style ufite icyerekezo rwose nawe n'umuhamagaro uzagenda ahubwo uzatunga rwose n'uyu ngo nahamagaye ariko ibyo azagukorera uzavuga uti nabikubwiye nimba ndakubeshya uzagenda ubaza arimwe n'ababyeyi mwese mwitegura kwibaruka nyamuneka arine ni muntu ki mbona muvuze kenshi ari marine arine ni umumama atuye hariya mu midu alo umugore wawe ntakumve alo okay yego turakumva muraho neza yego cyane muraho namwe nanjye ko nashaka ko mwazankorera ubuvugizi ufite ikihe kibazo jewe nigeze guterwa n'umusirikare ibyuma imuhanga ikibazo cyane nkibwira umuvunyi yari guteye ryari twari twaraburanye ndamutsinda nyine muwuhe mwaka twaburanye 2018 umuvunyi yagusubije iki yambwiye ko ngo nyine nawe narabijuririye mu rukiko rw'ikirenga yego mu rukiko rw'ikirenga batinda kunsubiza mbibwiye umuvunyi yaje muhafisha ubundi yego noneho umuvunyi arazankorera ubuvugizi ngo ku kiro rw'ikirenga ngo bansubize vuba ariko nta kintu bari bansubiza kandi umuntu noneho rero andika izo nimero Celestin agiye kuguha 0 7 8 8 31 oya reka tuguhe indi yoyeho reka tuguhe nimero uraza guhamagara nyuma y'ikiganiro agakurikirana ibyawe yimuhe Celestin ubwo iyo nimero ni uku kuyobora aho ushobora kugana ku nzego izo nzego nyine uvuze buriya za radiyo fu zigira disipurine cyane turakwereka aho ubariza muhe nimero wohereza ubutumwa kuri 0 7 8 8 9 20 20 onyereye isubiremo 0 7 8 8 9 20 20 urakoze cyane okay. Indi telefone ibaye hari turayakira ubundi duhita tujya ku bijyanye na ba rwiyemezamirimo alo gabanya volume ya televiziyo yawe twumvikane ntabwo turi bubashe kumvikana mu rusaku alo
Nujya kuduhamagara ubyukabanya vuri me. Ubyukabanya vuri televiziyo yaro. Yego. Ina Fashima na Jean Pierre. Yego Fashima. Hello? Yego turakumva. Murakumva. Yego. Na Fashima na Jean Pierre. Mm. Imukane kanye gatere. Yego. Ikose abaye baturage babahango barababaje. Barebe icyo kufasha. Urakoze cyane. Okay. Indi telefone. Ubwo dusurize n'abantu bari mu karere ka Nyagatare bose. Dukurikira n'abakunzi bacu. Se wa mugabo Nyamirambo bimeze bite ko nta muvuga umutsindara ariko ntukavuga umusaza. Halo. Halo. Yelo yelo. Halo. Turakumva. Kumaneza. Yego yego. Murakwiriye ko abayobozi rwose bishyira abaturage. Iki? Murakwiriye ko abayobozi begera abaturage karetse ibintu bari kubakorera sibyo. Murakoze cyane. Ok, asante sana so. Twerekeza abayobozi ba Ruhango begera abaturage kabisa kuko ibintu bari gukorerwa byinshi. Urakoze cyane. Okay, urakoze cyane. Reka twerekeze kuri iriya guru kuko umwanya wa tugendanye tuze tureba nabyo. Abo twise ba rwemeza guhemuka. Ba rwemeza mirimo, bamwe muri bo kuri ubu basigaye ari ba rwemeza guhemuka. Nge nibaza ukuntu abandi bakaba ba rwemeza mugayo. Iryiza ni irihe muri ayo? Ni rwa rwemeza mugayo no guhemuka byose. Ubwo rimwe ni irikirisiti ni ripagani. Ni koko. Yise nsuzuma ibintu by'inyamirambo yitwa Mabondo Rudige. Mabondo Rudige? Rudige ngo ni ryo Kristo. Mabondo ngo ni ripagani. Ntabwo uvuga ngo ni irinyarwanda, ni ripagani. Mabondo. Sasana. Urakoze cyane. So, ubwo Nsabimana reka tumusuze. Nsabimana reka tugusuze n'umuryango nizere ko umeze neza cyane. Yes. Mama Yasini umeze neza. Nizere ko. Dufashe twerekeze mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge. Papi, ariko ntabwo. Iyo nkuru ikurikiranye ni ya Celeste y'imitangire mibi ya serivisi. Turagaruka mu kanya tunagana ku musozo. Abakozi basaga 20 bakorera kampani isuku Vision Waka ikorera mu karere ka Nyarugenge mu mirenge itandukanye igize aka karere nibo bakoze igisa n'imyigaragambyo mu mudugudu wa Birema mu kagari ka Kimisagara mu murenge wa Kimisagara ngo nyuma yo kumara igihe gisaga amezi 4 badahembwa ngo ku buryo byabagezeho ingaruka aho bamwe basohowe mu mazunga abandi bakaba barara muri za ruhurura. Kuri uyu wa gatanu ngo nibwo bafashe icyemezo cyo kujya kureba umugapita wabo ngo kubera yuko rwiyemezamirimo wabaye akazi witwa Uwanyirigira Jose bo batari bamuca iryera ngo baherukana abamasezerano y'akazi gusa. Ameza niba turereka igihe kije ni kinini kandi tuba mu mazu y'abandi tugomba kwishyura. Dusigaye turara mu mateme muri korona twarakora. Aha muri ni kwanda. Abafite ubumuga bakunze kugenda bataka ndetse banatakamba basaba leta ko yakagombye kwita ku mibereho yabo. Aba mu gihe gishize ubwo twaganiraga bagarukaga ku bibazo bitandukanye by'imibereho ndetse no kuba batagira insimburangingo. Imbogamizi duhura nazo kenshi na kenshi no kubura imibereho yuko ngo hari igihe dukora inama na leta ikatubwira igihe kudufasha ntigire ikintu dufasha. Hasigaye tugahura n'ibibazo by'imbago, nta mbago tubona, nta nsimburangingo tubona, baratubwira bagiye kuziduha ntibaziduhe. Nubwo batangaje bariko ari indi. Okay, nta mwanya munini tumara. Icyo tumushaka kubereka, umuntu niba abura insimburangingo, mukazi bemerera, mukagira gute, ntukabeshye abantu. Aho ujye ubwiza umurukuri ngo iki kirashoboka, iki ntigishoboka. Noneho ukoresheje abantu bakoze amezi 4 wasinyanye amasezerano n'akarere ntibishyuwe babaye ariko papiro z'ikindi kimwe kontra cyangwa se amasezerano
buri ugiye ukayinjira mu paraha n'igezaho ngo nzakwamura cyangwa nzamara meza atatu naguhemba uzajya iri gusiragiriza kunyishyuza ntabyo ari impamvu z'ibi ngibi nge uko mbibona no kuntu umuti wazavugutirwa w'iki kibazo turashoje mu gihe abatanga amasoko ahanini usanga arimo maguyi nzasinyira yangaya mbonaya ntwaraya bigende gutya ugasanga mugani ministre akiri uyu muvunyi akiri ministre w'intebe Anastase Murekezi niwe ugeze kuvuga ati barwemeza mirimo barananizwa tugasanga hari abasinyishije intoki hari abasinyishije amano babitaho bashaka gucisha bamwe barananizwa ariko nanone hamwe kese ndimo ngurikirana ni gute umugore w'umuntu utanga amasoko ari utsindira amasoko n'abandi batamenye ko hari isoko rihari nibyo rero nakubwiraga ibyo bishoboka bite usanga mu itangwa ry'amasoko hakirimo ikene wabo ruswa ikimenyane buri hari ikimenyane haba hari na ruswa urabyumva neza sasa rero ibi bintu byica noneho iriya nkuru ntabwo tubonye umwanya wo kwirangiza kubera igihe cyatujyanye ariko ni gute wagashyizemo neza mu nkuru cyane Kigali itoshye isukuye kandi itekanye kandi ababigiramo uruhare barimo kurota bapfa babandi barimo badukorera isuku bamwe baragenda bahondobera abandi bakubita agatwe mu muhanda kubera iki kubera ko baburaye babwiriwe rimwe kabiri gatatu ikintu cyoriteye agahinda akarere katubwiye ko uyu murwemezamirimo wa Vision Work yishyuwe nta mwenda kareka mubere ni mwegeze kwambura abandi bepfa no kumwe ni umuco nge nabyivugiye neza navuze ko ubundi isuku n'umutekano ni nk'umugabo n'umugore Celestin kaducutse so uwiteka abahire muhahe muronke mugire patekonte nziza na indahiro valence papi nanjye Celestin ntabirushe mu boko eke mwene siracyo icyumweru ntimuze gucika ikiganiro cyane mugoroba kurarikira guhambikwa na Evergreen Style munsi y'umusigiti wo mugi ku cyumweru tuzaganira ku bijyanye na cya kiganiro twasubitse imyemerere hagati y'amadini n'ibindi ntaze tuzareba mu bibazo uruhuri aho usanga amwe mu madini cyangwa amatorero aza agashaka kuyobora ikigo nkaho ayafiteho ububasha ibi bintu byo ni ibiki ni umuzimu uri kubatera ni umwiryane nuko mwe mubuze kumva simbizi ntimuzacika ikiganiro cyo ku cyumweru w'iteka barinde bye bye